Mwarimu Siborurema Miyeri w'imyaka 25 wari urimo yigisha mu mwaka wa 5 w'amashuri abanza muri GS Rurembo, umurenge wa Karambi, akarere ka Nyamasheke, yatunguwe no kwakira uruhinja rw'amezi 3 yarazaniwe mu cyumba cy'ishuri na Nyirantabaruye Beatrice w'imyaka 19, avuga ko barubyaranye, ahita yiruka. Byabaye mu masaha 3 z'igitondo kuwa gatatu tariki 21 Gicurasi 2025 kuri GS Rurembo. Umuyobozi w'iri shuri Nsengimana Aimable yavuze ko nawe yatunguwe n'iyo nkuru, ahamagarwa abwirwa ko hari umukobwa uje guha umwarimu uruhinja, amusanze mu ishuri agahita yiruka. Abarimu bampamagaye bibaza ibibaye bibayobeye, bambwira ko umukobwa yaje akarunguruka muri sale y'abarimu agahita yigendera, ari ubwa mbere bari bamubonye anacigatiye uruhinja mu ntoki, ntibabyitaho bagira ngo nuje gushaka umuyobozi. Abarimu bari muri sale batunguwe n'urusaku rwinshi rwahise ruba mu mwaka wa 5 w'abanza, umwarimu asohokana uruhinja mu ntoki avuga ati bansigiye uruhinja mu ishuri. Ati sinzi niba umukobwa yari yaje yabiteguye, yahise abura nk'uko yinjiye mu ishuri, ararumuhereza ati akira umwana wawe, umwarimu ararwakira. Yagize ati naraje nsanga yabuze uko yifata, nuko arufata kubera n'urusaku no kureka amasomo byahise bikurikiraho, mugenzi we w'umwarimukazi ararumwaka bari uruterura. Avuga ko bashakishije nyina w'uruhinja hafi aho baramubura, bifashishije ubuyobozi. Nyuma gato umukobwa baraje, hanaza umukozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu murenge wa Karambi n'inzego z'umutekano, babaza umukobwa uburyo yatekereje kuzanira umwana asa ari mu ishuri. Umukobwa avuga ko uwo mwarimu ntacyo amufasha, mu rwego rwo kurengera uburenganzira bw'umwana yahisemo kumumuzanira mu ishuri ngo ikibazo gikemuke. Ikibazo bakigiyemo, Siborurema Amiyeri yemera ataruhanyije ko umwana ari uwe, atamuhakana. Bamubajije uburyo azajya amwitaho, avuga ko amafaranga yabona y'indezo ari amafaranga 5000 ku kwezi. Umukobwa avuga ko ayo ntacyo yamumarira. Umukozi ushinzwe imibereho myiza mu murenge wa Karambi Twizerimana Dani yasabye Siborurema ko yajya atanga nibura amafaranga 50,000 mu kwezi. Mwari bavuga ko atayabona, yemera cyakora ko yajya yikokora agatanga amafaranga 20,000 akazatangira kuyatanga ku itariki 30 Kamena 2025, anemera kwiyandikishaho umwana. Aya mafaranga akazayatanga umwaka wose, nyuma amasezerano akazahinduka bitewe n'ibyo umwana azaba akenera. Icyo gihe mwarimu yakwica amasezerano akazabihanirwa n'ubutabera. Yarabyemeye arabisinyira, n'umukobwa arasinya, n'abayobozi bari bahari. Beatrice wazanye uruhinja we yagize ati twari inshuti zikomeye kuko iwacu naho uwo mwarimu yari acumbitse twari duturanye, nkaba naramwirekuriye kuko nabonaga uyu mwarimu ankunda, aza no kuntera inda, ariko mubwiye ko nshobora kuba ntwite arabyirengagiza. Icyo gihe inda yari ifite ukwezi. Yavuze ko ku mezi 2.5 yagiye ku gipimo, aje arabimubwira, yumva byo abyakiriye neza, ariko ntibongera kuvugana kugeza ubwo inda yagize amezi 8. Yakomeje asobanura ko nyuma yo kubyara abyariye ku bitaro bya Kibogora, umwana yagize ibibazo ahamara ibyumweru 2 ataramugeraho. Aravuye ku bitaro abonye atamwitayeho ajyana ikibazo mu murenge, baramuhamagara yemera umwana, anemera kumufasha, ariko nta kintu yakoze, ahitamo kumushyira umwana ku ishuri. Yagize ati naratekereje ko kugira ngo yumve ko ibyo akora atari byo namushyira umwana ku ishuri ari mu masomo. Naramumushyiriye ngaruka mu rugo kwihahira ubwatsi bw'amatungo kuko ari hafi. Abayobozi bampamagaye ndaza, yemera kuzuza inshingano ze n'indezo, aniyemeza kwandikisha umwana. Uyu munsi ku itariki 22 Gicurasi twajyanye mu murenge turamwandikisha. Avuga ko yanyuzwe n'uburyo abayobozi bakemuye ikibazo cye kandi ko yizeye ko ibyo mwarimu yemeye azabyubahiriza. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karambi Hagenimana Narisisi avuga ko bagikemuye bizeye ko uyu mwarimu atazakinisha ubuyobozi, azuzuza inshingano ze nk'umubyeyi. Ati twaragikemuye, umwana ari mu muryango we, nyina aramufite, ari gufashwa na se kumurera, cyane cyane ko se amwemera. Banamaze kumwandikisha mu bitabo by'irangamimerere kuko twabahuje bakumvikana. Yasabye abasore bose batera abakobwa inda kujya bemera kurera abana kuko umwana ni uburenganzira bwe kurererwa mu muryango. Abaturage bakajya batangira amakuru ku gihe aho babona uburenganzira bw'umwana buhungabana. Amakuru yacu reka tuyasubikira aha, mwari kumwe nanjye Imana Ishimwe Vincent. Niba ugeze kuri iyi channel ari ubwa mbere, ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV, like, comment ndetse na share kugira ngo ujye urushaho kubona ibindi biganiro bitandukanye tunyuza kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube.